rirashe. Le sujet que je vais traiter, c'est la puissance vivifiante. Atariko ndibanda cyane ku mbaraga zitanga ubuzima. Imbaraga zitanga ubuzima zava hehe? Izo mbaraga zitanga ubuzima. Makumyabiri na gatandatu kubandika. Il y a beaucoup d'hommes qui ont souffert et qui sont morts pour une vraie cause. Mais il n'y a jamais eu un seul qui a pu se ramener lui-même à la vie jusqu'à ce jour. Ati hari abantu benshi bapfuye kubera impamvu nziza, bapfira abantu bandi bakitanga mu nsego nyinshi. Atariko ninde wazutse? Ahangarika ngarukiye kuri inzira y'ukuri y'ubugingo bw'abana iteka n'Imana. Ikidutandukanya n'amadini, ikidutandukanya n'abandi bantu bose basenga, ingingo ya mbere, twese hari ikintu kiduhuza, yuko dufite inyota y'Imana yacu. Buri muntu wese yumva yuko afite inyota. Yatekereje gato akireba, akareba uyu mwuka wonyine, akareba abandi Imana basarura buri gihe, basarura. Umuntu wese aribuza ati ariko njyewe bite? Iyo nyota ni kamere ka muntu. Ariko inzira yo kugira ngo tugere ku Mana, iyo nyota ishire, iyo nzira niho abantu batandukana. Hari inzira ibihumbi n'ibihumbi zishyirwaho n'abantu. Izo nzira rero nizo fatizo, umusingi w'amadini yose. Amadini yose, ari amadini atizera Yesu Kristo, arahari menshi akomeye, afite abantu benshi. Ari amadini yizera, avuga ko yizera Yesu Kristo, ashingiye kuri ijambo ry'Imana, yerekana inzira abantu bashinze ku giti cyabo. Kandi Yesu atubwira ati, ni njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ni njyewe rembo ry'intama zanjye, ni njyewe umucyo w'isi. Ninde wundi wapfuye akazuka akamara iminsi 40 akomeza akatwigisha, akadusigira isezerano ryo kwakira uwo mwuka wamuzuye? Muze kumva neza, uwo mwuka w'Imana wari muri Yesu wamuvuyemo igihe cya Getsemani, muri Matayo 26 kuva ku murongo 36, niho uwo mwuka w'Imana wamuvuyemo, asigara ari Yesu. Aratangira agira ubwoba cyane, nibwo bamufashe baramukubita. Ntawe kubita Imana icyo gihe yari Yesu, yari igitambo. Haleluya. Izo mbaraga zamusubiyemo, iyo Mana nzima yamusubiyemo ikamuzura, amaze iminsi 40. Ninde wundi ku isi wapfuye akazuka akagaragarira abayoboke be, ababwira ati, dore nazutse, noneho nimunkurikire, mfite ukuri, natsinze urupfu? Twumve icyo umuhanuzi avuga aha ngaha. Numve kuri uyu murongo, kuri iki gika. C'est la semaine la plus importante de toute l'histoire, la fête la plus importante de tout le temps. Ati Pasika ni umunsi mukuru kuruta iminsi yose. Kuzuka kwa Yesu, wa mwuka w'Imana wari umurimo, umusubiramo, uramuzura. Aravuga ati, uyu mwuka wanzuye, abazanyizera nzabaha uyu mwuka. Abazanyizera nzabaha uyu mwuka, ari umwuka wera. C'est Pâques, parce qu'il a prouvé ce qu'il avait dit. Aravuze ati, mbere ati, natanga rwose ubuzima bwanjye kandi nkabwisubiza nyuma y'iminsi 3. Niko byabaye. Haleluya. Turebe
nicyo umuhanuzi akomeza kutubwira. Igika cya 46, il était ressuscité des morts. Quel matin, yarazutse mu bapfuye. Ati mbega rwose igitondo cyiza. Il n'y en a jamais eu un comme celui-là. Nta gitondo cyiza nk'icyo ngicyo. Izuba rirashe koko. Izuba rirashe, umwijima uragenda burundu. Iyo duhaye agaciro iryo zuba umwami wacu Yesu Kristo, aba ari ikintu cy'ingenzi cyane dukoze. Il n'y a jamais eu un comme celui-là de toute l'histoire du monde. Nta muntu wahanye na Yesu Kristo mu mateka y'isi yose. Mu mateka y'isi yose nta muntu wahwanye na Yesu Kristo. Le secret avait été divulgué. Il était à la fois la résurrection et la vie. Ati twamenye ibanga yuko uwo muzuko wa Yesu Kristo nibwo buzima bwacu, nibwo buzima bwacu muzuko. Et quand il est revenu ce matin-là, icyo gihe amaze kuzuka, umwuka w'Imana wamusubiyemo. Parce que moi je vis, vous aussi vous vivez. Ati ubwo ngewe ndiho iteka, namwe nuko muriho. Haleluya. Namwe nuko iteka ryose muriho. Ngewe ndiho, abazanyizera nabo bariho, utuzabana iteka. Haleluya. Non seulement il était le bénéficiaire de la résurrection, mais toutes ces semences qui reposaient dans la grande promesse de Dieu étaient bénéficiaires de cette résurrection, de ce retour à la vie. Puisqu'il a dit, parce que moi je vis, vous aussi vous vivez. C'est alors que le sceau a été brisé, parce que lui a été ramené, et parce que lui il a été ramené. De même, tous ceux qui sont en Christ seront ramenés avec lui. Alléluia. Yaravuze ati ubwo ndiho namwe muriho. Niwe wahawe umugisha ukomeye, iwe nde Yesu wahawe umugisha ukomeye wo kuzuka, umwuka w'Imana akamusubiramo. Atariko n'abandi twese abazamwizera, uwo mugisha ni uwacu. Uwo mugisha ni uwacu. Ngo dusangiye mbese uwo mugisha wo kuzuka. Hari kuzuka ku buryo bubiri. Hari kuzuka tuva muri iyi si y'ibyaha, tuva mu mihango n'ibindi, tukajya mu bwami bwa Yesu Kristo tukiri ngaha kuri iyi si. Hari no kuzuka noneho abapfuye bapfira muri Yesu Kristo. Haleluya. Igihe kizamurwa, iyo mibiri yabo nabo izazuka, Yesu Kristo ayambike umubiri w'ubwiza, natwe abazima aduhindure mu kanya gato nko guhumbya, atwambike imibiri y'ubwiza, tubane na buteka ryose dufite umubiri w'ubwiza usa n'uwe. Nta vangura azakora, n'umubiri umwe wafite ubungubu udapfa. Ntabwo ari nk'imibiri iyo umuntu afuza ngo nta kuntu basibuka, ariko uwo mubiri yazukanye, baramubonaga atukirana nabo inzu ikinze, akabaganiriza, akabasengera, mu kanya gato bakamubura. Inzu ikinze bakamubura. Mubiri w'ubwiza udasaza ufite hagati y'imyaka 18 na 21. Alléluia. Umuhanuzi aravuga rero ati parce que moi je vis, ubwo ndiho namwe nuko muzabaho. C'est alors que le sceau a été brisé. Ati nibwo ubwiru bwahishuwe, ubwiru bwo kubana na Yesu Kristo iteka ryose. Abizera Yesu Kristo, reka twizere yuko ubwo bwiru mbese ari ubwacu bungubu twabumenye. Tous ceux qui sont en Christ seront ramenés avec lui pour toujours.
toujours, bari hamwe na Kristo bazabana nabo iteka ryose. Haleluya. Ngiyo Pasika, ngiyo Pasika. Ngiyo Pasika. Pasika ntabwo ari imihango, ntabwo ari kurya inyama cyangwa ibintu umuntu ashaka, ari kunywa inzoga no gusinda. Kika cya 77 twumve icyo umuhanuzi avuga kuri kika cya 77. Il n'y a jamais eu jusque-là un homme qui a pu donner sa vie et la reprendre. Nta muntu wigeze abaho kuri iyi si watanze ubuzima bwe ngo bwisubize. Nta wundi abadakurikira Yesu Kristo bazarimbuka. Abamwitirira mu bintu by'inyungu zabo n'ibindi ntibamukurikize, abo nabo bazarimbuka. Imana ishaka yuko tujya mu ijambo ryayo. Imana ishaka yuko twubahiriza umucyo w'igihe cyacu. Umucyo w'igihe cyacu dore nguyu. Umuhanuzi yasomye ahantu hatatu Imana imuhishurira Yesu ubutumwa bwiza bwa Pasika. Icyo Pasika ari cyo, yuko atari iminsi mikuru, atari imihango, atari kugura imyenda mishya. Ntiguze ntabwo ari bibi, ariko umenye ko Pasika ni ukuva mu bwami bwa Satani, ni ukuzuka ngo ujye mu bwami bw'Imana, wakire umwuka wa Kristo. Wakire umwuka wa Kristo, uvuge uti njye ukiriho ni Kristo uri muri njye. Ubiharanire. Ngiyo Pasika. Pasika niyo ngiyo. Ibindi byose ni ntabyo. Ngiyo Pasika. Turaza kubivuga mu kanya gatoya tugera kuri Pasika, uko amadini abona Pasika. Il n'y a jamais eu jusque-là un homme qui avait pu donner sa vie et la reprendre. Nta muntu watanze ubuzima bwe kandi ngo bwisubize akabivuga na mbere. À ressusciter, il a bravé cette preuve scientifique que les gens avaient. Ati mu kuzuka, akazuka kabaho ibyo bimenyetso by'ubushakashatsi abantu bita ngo n'abashakashatsi na teologiya n'ibindi ngo ntibishoboka, ngo ntibigira bite. Abivuze mbere ati ngiye gupfa, mbapfire, mbakize ibyaha, mbacungure. Ati nyuma y'iminsi 3 nzazuka. Biraba koko. Ubwo bushakashatsi na za teologiya biri hehe? Kumva rero yuko inzira y'agakiza yonyine ari inzira ya Yesu Kristo, ari inzira y'itorero rya Yesu Kristo. Nta yindi nzira yindi. Hallelujah. The second slide. Pasika y'amadini. Anga kuri iyi si hari ibice bine by'abantu bose ku isi. Hari igice cya mbere cy'abapagani. Abapagani bakurikiza imihango y'ababyeyi babo, imihango ya gakondo kabo, ariko hose bagasenga. Nkatwe abapagani ba kera baratekeraga, bakaraguza, bakabandwa, bakambara impigi. Yajya ku rugendo akazingura impigi, ntagenda adafite impigi ngo imufashe mu rugendo, imuhumugisha, imurinde impanuka. Icyo ni igice cya mbere hose ku isi, abantu baracyahari. Igice cya kabiri ni abantu batizera Yesu Kristo. Bavuga Yesu Kristo ati bakafite umuntu wabo ntavuze aha ngaha bizera. Iyi Bibiliya reka ndetse bavuga 2-3 mukabipfa akaba yakwica, uramwihorera. Igice cya gatatu nabavuga yuko bizera iri jambo ry'Imana. Murirebe bakarigoreka uko bashatse, bakarisobanura uko bashatse. Uyu munsi mu nsengero hose bari kuvuga ibintu bya Pâques, ukuntu yazutse, ukuntu abantu bagikora iminsi mikuru n'ibindi bimeze bityo. Ariko twebwe dufite ubusobanuro bw'umwuka wera w'igihe cyacu, ubusobanuro bwa Pasika. Mbega umugisha dufite ubusobanuro bw'umwuka wera kuri Pasika. Avuga ati
yesu kristo wari mu mva akiri imana yarazi neza yuko uwo mwuka w'imana uwo murimo wari kuzamuvamo ukongera ukamuzura ukamusubiramo. Ati uwo mwuka rero ni wo wacu azawuduha n'isezerano ngiyo Pasika magambo magufi ngo tubane nawe iteka ryose. Turebe iby'amadini rero. Pasika uko amadini avuga ko yizera umwami Yesu Kristo. Turebe ibyo umuhanuzi avuga igika cya 28 igika cya 28. Et maintenant, non seulement est-ce une fête commémorative avec tous ces tralala, des fleurs de Pâques, des chapeaux de Pâques, des lapins et toutes ces choses qu'on a adoptées, et les festivités religieuses, c'est bien, mais en réalité, ce n'est pas de ça qu'il s'agit. On va y France, ati uwo munsi wo kwibuka Pasika avec ce tralala ni ibintu byinshi bimeze bityo bya tralala avec des fleurs de Pâques, abantu bakazana amawuwa ya Pasika, des chapeaux de Pâques, bagura ingofero ku munsi wa Pasika, bakagura ingofero, des lapins, isungura, inkwavu baza kurya. Et toutes ces choses qu'on a adoptées, ati n'ibyo bintu byose by'imihango abantu bese bagenderamo, et des festivités religieuses, n'iminsi mikuru ikorwa. Aravuga ati ni byiza, atari ibyo ngibyo ntabwo ariyo Pasika. Ati ibyo ngibyo ntabwo ariyo Pasika. Haleluya. Ati ibyo ntabwo ariyo Pasika. Toutes ces choses, ce ne sont que de simples traditions. Ati n'imihango y'abantu gusa bagiye bashyiraho bakongera bagashyiraho n'imihango y'abantu. Ntabwo ariyo Pasika. Ntabwo ariyo mpamvu Yesu Kristo yadupfiriye ku musaraba ngo azuke adukize ibyaha aducungure. Iyo ntabwo ariyo Pasika. Ce sont de simples traditions. N'imihango gusa aho ngaho. À quoi vous avancerez n'importe laquelle de ces choses. Ati ibintu byatugeza hehe. Que vous fassiez carême ou que vous ne fassiez pas carême, s'il n'y a pas de vie en vous, et la commémoration. Ati ukoze igisibo niki ni ya minsi bafata mbere ya Pasika, bakibuza amafunguro amwe n'ibindi bintu bindi bimwe bakabyibuza. Ariko umunsi wa Pasika wagera, icyo kirarane cyose bakacyishyurana none. Bagakora ibintu by'ivutu birenze icyo gisibo. Umuntu aravuga ati mwafata icyo gisibo ari ikintu ukunda rwose ukakireka ukajya muri iyo mihango. Ati ibyo byose nta gaciro bifite imbere y'Imana. Igifite agaciro ni ukwisuzuma ku giti cyawe ngo wakire wa mwuka wa Yesu Kristo akuzure akujemo nawe. Haleluya. No kwisuzuma ngo uwo mwuka l'esprit de Dieu, uwo mwuka w'Imana ukuzemo nawe, niyo Pasika yawe, uzuke muri iyi si, uve mu byaha, uve mu bwami bwa Satani, uje mu bwami bwa Yesu Kristo ukiranga kuri iyi si, uvuke bundi bushya, uhinduke urugingo rwa Yesu Kristo. Urugingo rwa Yesu Kristo uhinduke Uwiteka ukiranga kuri iyi si. Iyo Pasika. C'est carême. Carême ni iki? Ni igisibo. Ibintu byose ntacyo bivuze ku Mana. Ntacyo bivuze ku Mana. Haleluya. Ntacyo bivuze ku Mana. Comme Dieu vous êtes religieux, comme kwita abantu ngo abakristo, comme Dieu vous avez la doctrine juste,
Satan, ça lui est bien ati kuri Satani, Edeni ya Satani, ati ahubwo nguwo umuyoboro Satani akunda cyane. Umuyoboro wuhe wo guca mu bintu by'amadini, wo kwizeza abantu yuko bari mu nzira y'agakiza kandi batayirimo, wo kwizeza abantu ko bazabana n'Imana, kandi Satani izi neza yuko ikora ibishoboka byose ngo abantu bazabane nayo iteka ryose barembukane na Satani. Ariko umuntu akumva yuko ari mu nzira y'Imana, agatera intugu, akikora mu mufuko, akagenda atera intambwe. Reba ijambo ry'Imana rivuga, reba umucyo wawe, uri mu mucyo wawe. Ijambo ry'Imana ni umucyo, la bonne évangile, ubutumwa bwiza. Igihe cyose aba ari ubutumwa bwiza. Ufite mbese ubwo butumwa bwiza cyangwa ya mwumve. Mais si vous n'avez pas cette vie pour vous ressusciter, niba udafite ubwo bugingo, uwo mwuka w'Imana ngo kuzure, peu importe combien vous êtes religieux, ati uko wagenda wunama wambaye imyenda iki, werekana abantu wishushanya, ugenda buhoro, ugira cyo buhoro, akaboko buhoro buhoro cyane, ibyo byose ntacyo bivuze. Ntacyo bivuze ku Mana. Ku munsi wa Pentecote ntabwo basohotse bose bagenda buhoro, Petero bari imbere, na Yohana amukurikiye, na Stefano bagenda buhoro, basohotse birukanka bishimye. Haleluya. Basohotse birukanka bavuga amagambo, bavuga mu ndimi, bagira bate, abashungerezi baraza bafite imbaraga z'umwuka wera. Ntacyo ubutinya, ntaki ubutinya siki ugenda ubebera abari ibyaha bikurimo, bigucira urubanza, kubuza amahoro. Impamvu aha ngaha, combien vous êtes religieux, combien vous avez la bonté, le nombre d'églises dont vous avez fait partie ou dont vous ferez partie, ça n'a pas la moindre importance si vous n'êtes pas né de nouveau. Ukavuga ngo nagiye muri zisengero, ukazibarura, utanaciye hanga muri urusengero, naciye muri urusengero, uti ndi inyangamugayo. Imana ishaka yuko tuba abakiranutsi. Inyangamugayo ni ku bantu. Iyo uri umukirisitu nyakuri, abantu barakugaya cyane. Azi wawe atenzimanira agahiye, uti mu izina rya Yesu Kristo, ati ngwiki, ati mwana wanjye nareze, ndashaka ka primus gakonje, unshubije utyo, uti niko ngushubije, utanga iwanjye nta nzoga ihagera, nta muntu hangwera itabi, nta muntu hagera inzoga. Ati arakugaya koko. Ariko ubaye umukiranutsi ku Mana, ubaye umukiranutsi ku Mana. Ati ibyo byose byo kwifata neza byiki tujya mu ijambo ry'Imana, turikurikire, twakire umwuka wera, isezerano ryacu. Ngiyo Pasika, tuvuke bundi bushya, ngiyo Pasika. Alléluia. Si Dieu a ressuscité Jésus d'entre les morts, parce qu'il a ressuscité dans le but de la commémoration, Imana niki n'umwuka, n'abayiramya bayiramiriza mu mwuka no mu kuri, nk'uko tubisoma muri Yohana igice cya 4 umurongo wa 24. Imana n'umwuka. Ati uwo mwuka w'Imana wazuye umubiri wa Yesu, yamuzuye ngo abantu gusa bakore iyo minsi mikuru, bishimishe imihango, bakore imihango gusa. Monve, ou bien sommes-nous bénéficiaires de sa résurrection? Ati cyangwa
dufite umugisha yuko Yesu Kristo yazutse. Nuwuhe mugisha dufite? No kubyibuka gusa tukora iminsi mikuru. Sommes-nous bénéficiaires? Quelle est la portée pour moi? C'est iyi muzuko niye kuri njyewe, inyungu mbifite mu ku giti cyanjye yo muzuko Yesu Kristo niyihe? Umuntu wese yibaze icyo kibazo, quelle est la portée pour moi? Inyungu yanjye niye? Et pour vous, no kuri wowe? Il est ressuscité des morts, mais qu'est-ce que cela a à voir avec moi? Yarazutse koko, je suis bifite akamaro kahe? Bifite inyungu yihe? Ni umunsi mukuru cyangwa niyo kugira ngo nanjye nzuke imve mu bwami bwa Satani, imve mu byaha, imve mu bintu byose byambase, sange umwami Yesu Kristo. Haleluya. Buri muntu wese yibaza icyo kibazo. Umuntu wese yibaze icyo kibazo. Twumve iyo Pasika uko abantu hangaha hanze bayirimo uyu munsi. Ce n'est pas étonnant que nous avons un monde nous avons un monde de ténèbres et de théologie. Ati ibyo byose ahantu byaturutse ni isi y'icuraburindi na teologiya izakabishimangira. Teologiya ni iki bene data bashiki banjye? Abantu biha ngo basobanure ibitekerezo by'Imana. Ijambo ry'Imana ni ibitekerezo by'Imana. Wowe rero ucyumva yuko ufite ubushobozi bwo gusobanura ibitekerezo by'Imana, mubyumve neza, ugahangara ukandika ibintu, ukabivya abantu, ukagira ute, abantu bakagukurikira abantu bakurikiye. Haleluya. Ngabo abantu babivya abantu, batuma abantu bari mu mwijima wadindiri. Wadindiri. Ariko ngo umuntu zaravuga ati mais au temps du soir la lumière reparaîtra. Atari ko mu gihe cya nimugoroba umucyo uzagaruka. Ni isezerano ryacu rero muri Zekariya 14:7. Zekariya 14:7 rishimangira ayandi masezerano yandi ayigihe cyacu ari muri Malaki igice cya 4:5-6, cyangwa Malaki igice cya 3:23-24. Ati nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere yuko umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragera. Uwo ni uzasanganya imitima y'abana na base, unazaza kurimbuza iyi si umuvumo. No mu byahishuwe igice cya 10:7, ahubwo mu ijwi rya marayika wa 7, umuhanuzi wacu Eliya Mario Branham, marayika wa 7, ahubwo mu ijwi rya marayika wa 7 ubwo azatangira kuvuza impanda. Impanda ni iki? Ni ubutumwa. N'ubwiro bwose uzasohora nk'uko yabisezeranyije imbata zayo arizo bahanuza. Ubwiro bwose, ubwiro bwa Pasika, mu gihe cya nimugoroba, igihe cy'amataha, igihe gisoza ibindi bihe bindi byose, igihe gisoza ibindi bihe bindi byose, aho amadini yose ari kwikusanya amadini yose muri ecumenisme, mu mpuzamadini. Umugeni nawe ku isi ari kwikusanya, umugeni wo mu Rwanda, wo muri Afurika, w'i Buraya, Aziya, Amerika, hose muri Afurika, Zimbabwe, umugeni hose ari kwikusanya. Umugeni turi mu gihe cy'amataha ya nimugoroba, amatungo yose arataha, na rusake izi ahantu hayo, na ruhaya izi ahantu hayo, inka izi ahantu hayo, izi kiraro cyayo ntiyoba, ihene nuko izi umutara wayo aho isimbukira. Turi mu gihe cy'amataha. Haleluya. Natwe umugeni wa Yesu Kristo, reka twikusanye umugeni wa Kristo, twikusanye.
kidukusanya niki nuwo mwuka wera, iryo sezerano ryacu. Duharanira uwo mwuka wera, nuwo mwuka wera. Ikimuhanuzi avuga ngaha nta cyanditse, j'ai bien peur qu'aujourd'hui il y a un trop grand nombre d'entre nous ne dirigent pas les gens vers Christ. Nous les dirigeons vers des églises, vers des théories. Mais nous devons les diriger vers Christ, car il est le seul qui a la vie éternelle. Atafite ubwoba yuko ngubu ababwiriza benshi abantu benshi bayobora abantu mu madini, amadini nta buzima atanga, ntacyo afite. Tuyobora abantu kuri Kristo. Nanga mu itorero ry'umugeni wa Kristo, nzahora mbivuga, inshingano yanjye n'abagenzi banjye bazangaho imbere, inshingano yanjye n'abagaragu b'Imana bazangaho imbere ni ukwitaza, tukagira uruhande tukitaza ngo tubayobore kuri Kristo, tubayobore kuri Kristo, tubayobore kuri Kristo. Tuzabivuga inshuro nyinshi. Umuntu wese afite amahitamo ye rwose, uburenganzira bwe bwo kujya mu idini cyangwa se itorero ryamugeza kuri Kristo, ryamugeza ku buzima buzabana iteka n'Umwami Yesu Kristo. Iyo uje ahangaha rero wumva ijambo ry'Imana ukaryumva utariko iri jambo ryangeza ku Mwami wacu Yesu Kristo. Iyo utarafata icyemezo uhaguma ahangaha kugeza igihe uzafatira icyemezo, cyangwa se ukajya ahandi, nta kwingiga ngo muguma ahangaha bashiki banjye bene data, oya. Akakisa naka twebwe inshingano yacu ni ugusenga ngo Imana idushyiremo ijambo ry'uwo munsi ryafasha abashiki magera bene data ngo bamenye ukuri, ukuri ku ijambo ry'Imana. Hanga n'umuntu avuga rero ati nous devons diriger les gens vers Christ, car il est le seul qui a la vie éternelle. Ngo tuzana abantu kuri Kristo, uwo Kristo niwe wenyine batanga ubuzima bw'iteka. Haleluya. Nta wundi wabutanga, twumve Imana uzavuga kuri igika cy'ijana na cumi na kabiri. Toutes ces choses-là, ati ibyo bintu byose, de la paix de Pâques, izo sungura za Pasika, izo nkwavu za Pasika barya, les cérémonies, iyo mihango yose, des grandes églises, les parures imposantes, iyo myambaro bambara, izo ngofero bambara, niyo myambaro n'ibindi byose, n'inkoni, n'ibindi bagenda n'imyotsi n'ibindi, elles se seront et non pas les disparaîtront. Ati byose bizahava, bigemo nabo bose bajyane nabyo. Iyo ngiyo ntabwo ariyo Pasika. Pasika twibutsa ibintu bibiri: igitambo ngo Yesu Kristo adukize ibyaha kandi aducungure. Haleluya. Adukize ibyaha kandi aducungure, adusubize ibyo Adamu na Eva batakaje, abitugarurire. Jean 14. Vous aurez beau pousser des cris, jubiler et sauter en l'air tant que vous voudrez, mais si vous niez la parole de l'heure, ça ne servira à rien. Atabantu baza mu madini bagakriya n'urusaku bakitera hejuru, ibyo bikaza byinshi cyane, imyenda bazinguye ikaba amazi, ati ndetse bagakora n'ibitangaza, bakirukana abadayimoni, bakora ibitangaza, bagasengera abarwayi bagakira, bakarambika ibiganza kuko bagakira. Atari ibyo byose ntacyo bivuze iyo batari mu ijambo ry'Imana ry'igihe cyabo. Niho Yesu yabivuze neza muri Matayo igice cya 7:16, ati muzabamenyera ku mbuto zabo,
Matayo 7:16. ariko hepfo buhoro noneho Matayo 7:22 iravuga ati abo bantu bakoze ibyo ngibyo, bakoze ibitangaza, bakirukana abadayimoni, bakiza mbese abarwayi. Matayo 7:22. ati bazavuga icyo gihe babonye ko barimbutse, ati mwami nitwahanuye mu izina ryawe, nitwakoze ibitangaza mu izina ryawe, nitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe. Mwumve igisubizo cya Yesu. Matayo 7:23. Sinigeze kubamenya mwankozi izi bimwe, mumve imbere. Sinigeze kubamenya mwankozi izi bimwe, mumve imbere. Wasimbuka hariya wagira ute? Hari ikibwiriza tuzababwiriza ahangaha kubanza nakibwirije, les oins du temps de la fin, abasigwa abigihe cy'imperuka. Ikidutandukanya n'abo bantu ni ikihe? Ikidutandukanya n'abo bantu nyiri ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana risobanuwe n'Imana, icyo kitandukanye nabo. Ikindi cya kabiri, iyo umuntu yagiye iri jambo ry'Imana atishushanya, adafite izindi nyungu, umuntu uza gukoresha amagambo abiri, motif et objectif. Motif ni iki? Ni impamvu zakuzanye mu rusengero. L'objectif ni iki? Ni intego yawe, ugamije iki? Iyo uje ushaka agakiza, Imana ireba uwo mutima wawe ikagusanga. Nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Mu Migani 8:17. Imigani 8:17. Nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Imana ikagusanga, ugatera intambwe hamwe, ikakubatirisha umwuka wayo. Iyo Mana ni iyihe? Ni Umwami Yesu Kristo. Kubatirisha umwuka wayo. Icyo gihe rero ukagaragaza ubuzima bundi buhindutse, ugaragaza imbuto zo mwuka wera kubera iyi message. Ngibyo ibintu bibiri, kuba mu mucyo w'igihe cyawe, umucyo w'ijambo ry'Imana w'igihe cyawe, kugaragaza rero ko ufite umwuka wera. Umwe Satani nakoresha ibitangaza byinshi agira ati abantu bafite nani gusegura kwa Satani, cyangwa gusa bafite uko gusigwa kw'imbuto z'umwuka wera, udafite bese umwuka wera. Uwo dushaka twebwe ni nyiriza mbuto, nyiriza mbuto umwuka wera ngo atujyemo. Bene data rero bashiki banje, tumaze kumva ukuntu abantu batemera Yesu ibo uyu munsi ntabwo bawuzi, n'abari no buriya baravuga ati ibintu ntabwo ari byacu. Bafite ukuri, bafite imizerere yabo n'uburenganzira bwabo. Abizera rero, abavuga ko bizera Yesu Kristo, bari mu minsi mikuru ubu ngubu, bari mu rusengero, hanyuma barabangwa bakora iminsi mikuru agire bate, ntabwo Pasika ishirira aho ngaho. Ariko twebwe umugeni wa Yesu Kristo, reka twumve icyo dusabwa, reka twumve Pasika yacu ni iyihe. Pasika yacu ku bana b'Imana hose ku isi ni iyihe? Third slide. Mundebere hariya. Pasika yacu rero bira ntabwo ari ibyanjye, biri umungumu. Hariho n'ibika. Pasika yacu ni ibintu bibiri bifatanye. No guhabwa imbaraga z'ubuzima bushya. Guhabwa imbaraga z'ubuzima bushya ngo tuve mu buzima bwa kera, twakira imbaraga z'ubuzima bushya. No guhabwa umwuka wera ngo dutegure kuba umugeni wa Kristo, uzabana na witeka. Ibyo byombi rero birafatanye. No guhabwa imbaraga z'ubuzima bushya, no guhabwa umwuka wera ukaba umugeni wa Kristo. Basi ya Pasika yacu, izo mbaraga zazuye Yesu Kristo, umwuka w'Imana wazuye umubiri wa Yesu, watuzemo natwe. Reka tujye mu bika bitugaragariza ibyo bintu byombi. Ndahera kuri izo mbaraga.
igika cya 57 igika cya 57 kumve ukumanza avuga il a été vivifié et ce n'est pas tout ngo Yesu yahawe mbese ubuzima ati ntabwo birangiriye aho ngaho uko yavuze avuga ati j'enverrai la même vie qui m'a vivifié, la puissance qui m'a fait sortir de la tombe, je l'enverrai sur vous. Je l'enverrai sur vous pour vous vivifier, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Ati Yesu, umubiri wa Yesu wabonye imbaraga urazuka. Ati ntabwo bihagije. J'enverrai la même vie qui m'a vivifié, la puissance qui m'a fait sortir de la tombe. Ati nzaboherereza izo mbaraga zanzuye, izo mbaraga zatumye nsohoka mu irimbi, imbaraga zansohoye mu irimbi nzaziboherereza, j'enverrai ça sur vous, nzaziboherereza pour vous vivifier, ngo mugire namwe ubuzima bushya, afin que là où je suis vous y soyez aussi. Wahondi namwe mubaho. Kristo ari hehe? Ari mu ijambo ryayo, ari mu mucyo w'igihe cy'imperuka. Ahondi umubaho ngaho. Iyo wakiye umwuka wera uba ubaye urugingo rwa Yesu Kristo wicaye ku ntebe y'imbabazi. Haleluya. Ubaye urugingo rwa Yesu Kristo wicaye ku ntebe y'imbabazi, ukaba uwiteka hamwe nawe. Arabyivugira ngaha ati narasutse, ati ntabwo bihagije, ati zabohereza izo mbaraga zanzuye, zanzuye mu irimbi, nzaziboherereza ngo muzuke namwe, ngo mubane nanjye. Icyo ni igika cya 57 kubandika. 62. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Anga tubisoma mu Baheburayo 13:8 ati Kristo uko yahoze ejo hashize niyo munsi niko azahora iteka. Nous atwebwe ces bénéficiaires abafite umugisha uturutse kuri we, nous devons prouver que sa vie est maintenant à nous. Ngo tugaragaze ko ubuzima bwa Kristo buri muri twebwe, tugaragaze ubuzima bwa Kristo ko buri muri twebwe les bénéficiaires. Que sa vie est maintenant à nous, les bénéficiaires de cette vie. Abantu mbese bahawe umugisha kuri ubwo buzima bwari muri Yesu Kristo. Et ainsi, il nous a donné le mandat. Le mandat, c'est la mission. Le mandat d'aller par tout le monde et d'apporter à chaque personne cette bonne nouvelle qu'il est vivant. Gwaduhaye mission, inshingano zo kugira ngo tubwire umuntu wari we wese ko Kristo ariho, ari muzima, uko yahoze ejo hashize niyo munsi niko ari kandi niko azahora iteka. Tugende tuvuge uwadutumira hari n'umwami Yesu Kristo. Ubutumwa dore ngubu nta kunuma, tugende tuvuge ubutumwa bwiza ko Kristo yazutse ku munsi wa Pasika, nta wundi wazutse. Ubu Kristo ngo uhure nawe ugomba guca mu nzira yo kwizera ubutumwa bw'igihe cyawe, ukihana ukabatizwa mu izina rya Yesu Kristo, ukabarirwa ibyaha byawe, ugahabwa umwuka wera, ukaba uvuye mu bwami bwa Satani ugiye mu bwami bwa Kristo, bwa Yesu Kristo. Utugende tuvuge. Il nous a donné le mandat d'aller partout le monde, et d'apporter à chaque personne cette bonne nouvelle.
dushyikirize mbese abantu ubwo butumwa bwiza. Igika cya 79, nous sommes les bénéficiaires de sa résurrection, ngo turi abanyamugisha bakuzuka kwe, vivifié après avoir été mort dans le monde, ngo natwe twahawe ubuzima bushya igihe twari twarapfiriye muri iyi si, muri Babuloni twarapfuye. Gupfa n'iki? Ni ugutandukana n'Imana. Gupfa no gutandukana n'Imana, twarapfiriye muri iyi si. Ngo tubona imbaraga zidukurayo. Ubu ngubu turi mu gihe cyo gusohoka kwa gatatu, dusohoke muri Egiputa. Egiputa yacu ni iki? Ni iyi si n'amadini. Ngo dusohoke muri Egiputa, tujye hehe? Kanani yacu ni iki? Ni umwuka wera, ni ubutumwa bwiza. Ubu ngubu dusohoke, nous sommes les bénéficiaires, ngo turi abanyamugisha, vivifié après avoir été mort dans le monde, ngo twarapfiriye muri iyi si par notre péché, ibyaha byacu et nos offenses, ibyaha dukora. Il nous a vivifié ensemble avec lui, ngo aduha imbaraga hamwe nawe, we inde Yesu Kristo, ressuscité avec puissance, azuka n'imbaraga nyinshi, ngo tuzuke natwe muri iyi si y'ibyaha. Alléluia. Son esprit ramène sur la terre la vie même qu'il avait. Ati umwuka we uzana ngaha kuri iyi si ubuzima bwari mu mwuka we, ubuzima bwari muri Yesu, bube ubwacu, bube ubwacu, ubuzima bwari muri Yesu bube ubwacu. Haleluya. Ubuzima bwari muri Yesu bube ubwacu, no guhabwa imbaraga z'ubuzima bushya. Iryo jambo rya nyuma yavuze, agiye kuzamuka mu ijuru ku manywa y'ihangu, mu byakozwe n'intumwa igice cya 8. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 8, iryo jambo rya nyuma. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, muzaba abagabo kumpamya i Yerusalemu, i Samariya, i Yudaya, kugera ku mpera y'isi. Nuko arazamuka. Cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Bategereza izo mbaraga zo kubahindura bwa bwoba, batitira, baratwishi, bageze bati finished. Niba bati reka tukwice, uti mwatinze, ahubwo uti mwatinze. Impamvu ni iki? Uko igifite agaciro muri wowe ari ubugingo buzabana iteka n'Imana, atari y'umubiri, atari y'umubiri. Nta gaciro ufite y'umubiri. Umubiri ni envelope, ni koti ngiri nambaye, nta gaciro ugira. Ifite agaciro n'ubugingo buzabana iteka n'Imana. Imaze kubyumva rero urabiharanira, bashaka ko n'abandi bakira agakiza. Haleluya. Son esprit ramène sur la terre la vie même qu'il avait. Ati uwo mwuka ugarura ngaha ku bantu babizera koko, bakagira uwo mwuka wa Kristo muri bo, ukabayobora, ukaba umugende wabo. Haleluya. Batuye kuri iryo mwuka igika cya 214, imbaraga 214, guhabwa izo mbaraga zituha ubuzima bushya. 214. Ahangaha bari kuvuga ku byerekeye ku munsi wa Pentekote. Ku munsi wa Pentekote tuzi ko abantu bari hejuru mu cyumba bategereje umwuka wera bari 120. Uwo mubare tuwusoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 1 umurongo wa 15. Igice cya 1 umurongo wa 15 bari 120. Mwumve neza. Leur corps, imibiri yabo, leur corps mortel était tellement vivifié que leur langage a été transformé. Avuga n'indimi, imibiri yabo
ngo ibona izo mbaraga zivuye mu mwuka wera. La dynamique niki nizo mbaraga. Elle a vivifié les langages. Isa n'ubuzima ukuntu bavugaga. Leur corps mortel avait été vivifié. Les langages avaient été vivifiés. Ati imibiri yabo ibona izo mbaraga nshya. Ururimi rwabo uko bavugaga bibona imbaraga nshya. Leurs pensées ont été vivifiées. N'ibitekerezo byabo bibona imbaraga nshya. Ibitekerezo byabo. Leurs esprits ont été vivifiés. Ati n'ubugingo bwabo bubona izo mbaraga nshya. Leur vie a été vivifiée. Ati n'ubuzima bwabo bese bubona izo mbaraga nshya. Ils ont été vivifiés entièrement. Babonye ubuzima bushya muri byose. Entièrement. Muri byose. Votre corps n'est plus assujetti au péché. Et tout a changé. À ce qui est uyu mubiri wawe nta kuntu umwana satani yawushuka kubona ari mu cyaha wibe utuka umuntu ugira ibitekerezo bibi ugira ishyari byose bikuvamo bigasimburwa n'imbuto z'umwuka wera. Bigasimburwa n'imbuto z'umwuka wera. Ukabaye ikirema gishya. Tujye kuri kagace ka kabiri no guhabwa pasika niki no guhabwa umwuka wera. Ngo umwuka wera adukure mu bwami bwa Satani tujyane mu bwami bw'Imana kandi adutegure kuba umugeni wa Kristo utagira umunkanyari utagira ikizinga. Umugeni wa Kristo utagira umunkanyari utagira ikizinga witeguye. Umwuka wera. Ika cya 47 Ika cya 47 twumve. Et il a dit quand il est revenu ce matin, igihe yagarutse muri cyo gitondo icyo Yesu yavuze, parce que moi je vis vous aussi vous vivez. Ati ubwo ngewe ndiho namwe nuko muzabaho. Non seulement il était bénéficiaire de la résurrection, mais toutes ces semences qui reposaient dans la grande promesse de Dieu étaient bénéficiaires de cette résurrection, de ce retour à la vie. Puisqu'il avait dit, parce que moi je vis, vous aussi vous vivez, c'est alors que le sceau a été brisé. Angaha ukavuga fati ubwo ndiho namwe nuko muriho. Atariko ntabwo yingije gusa. Ati muri abanyamugisha bwo umugisha uturuka kuzuka kwanjye. Ati izo mbuto zose zari zifite inyota yo kubana n'Imana. Imana irazizi. De semence n'imbuto. Ati izo mbuto zose Imana irazizi. Itararema n'iyi si. Twari turi mu Mana. Abantu bazabana nayo Imana ibazi neza. Izo mbuto zose b'imbuto ibonye umucyo iramera. Twari hirya no hino mu madini twese ariko Imana izi izo mbuto zayo ituzi. Turabanyamugisha rero. Abanyamugisha ukizwa ibyaha no gucungurwa ngo tuzabane n'umwami Yesu Kristo. C'est alors que le sceau a été brisé. Ati niho ubwiru bwo gucungurwa bwamenyekanye, parce que lui il a ramené tous ceux qui sont en Christ à lui. Ati abari muri Kristo, abari mu Mana, abo bose Imana irabazi. Ika cya 59. Il est revenu racheter ou donner la vie à ces semences prédestinées que Dieu avait vues avant la fondation du monde. Ati Kristo yaje ngo adupfira ku musaraba, ngo adukize ibyaha, ngo aducungure kuri izo mbuto zose zari mu Mana mbere yuko iyi si mbese ibaho. Mbere yuko iyi si ibaho. Twari tuzwi yuko umuntu azakira agakiza, ko azagira amahitamo meza, ko azakicara umwanya ungana utya ngo yumve ijambo ry'Imana. Tuzi twese, Imana ituzi.
izo mbuto. Et donc il avait mis les noms dans le livre de vie. Ati nisema amazina yacu cyane mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'ubugingo. Imana ntabwira ibitabo, ntabwira ibitabo nk'ibi ngibi no gushushanya, mu gitabo cy'ubugingo. Il est venu non seulement pour être la bénédiction, mais pour partager la bénédiction avec chaque semence prédestinée. Il est venu non seulement pour être la bénédiction, mais partager la bénédiction avec chaque semence prédestinée. Ati yaje ntabwo gusa mbese yabaye mbese umugisha, aho ngo udusangire uwo mugisha na buri mbuto yose izakira agakiza. Yesu Kristo asangira umugisha we na buri mbuto yose izakira agakiza, chaque semence. Peu importe combien de temps elle est restée dans les ténèbres. Ati igihe cyose uwo muntu yamaze mu mwijima wa dindiri, mu madini muri iyi si, ati ibyo ngibyo ntacyo. Elle émergera quand le sang de fils brillera sur elle. Ati yazakira uwo mucyo wa Kristo, azakira ijambo rya Kristo, akagira agatega amatati. Ngavuze cya kizu cy'icyana ryagi umuntu yatoraguye, hagenda agashyira hamwe n'andi magi yandi y'inkoko. Inkoko irakomeza akazi kayo, irararira, iraturaga, imishwi iragenda. Iyo kubera kamere yayo itajya utuntu twapfuye, icya kuraha iyo nkoko ikaraha, gahamagara utwana twayo bakaza bagatora utuntu twapfuye mu ngarane na he hose, yarara mbese n'ahantu bamena imyanda n'ibindi bindi. Icyo kizu kikareba reka kigashakisha agasimba kazima gusa. Igihe kimwe nyina ishakisha iryo byayo, ishakisha hose, ivuza ijwi rya ako kana gato akikeza kurabwa ati ngiri ijwi ry'iwacu aho nakomotse. Karataka nako yagatatse icyo kizu kiza kikakubita n'amababa, akana kagwa hejuru, karagenda agashwi gato kavuga ati ahangane ho nakomotse, ahangane ntabwo ari iwacu. Umuhanuzi rero atukiranya natwe, iyo abantu bari baraha utatu mutagatifu, baraha umubatizo mu isange atatu wa twese ibiki. Ego urabyumva, kandi ibingi ntabwo ari ibyanjye, ko burahanduye urabyumva, kandi ibingi ntabwo ari ibyanjye. Bazahura n'imbuto y'Imana. Umuntu akavuga ati umubatizo wo kuri ni mu izina rya Yesu Kristo, ati byisomera ahangaha muri Bibiliya yawe, wowe ukoresha iyanjye, byisomera. Ati nyereka umuntu wabatijwe mu izina rya Data wa twese, Umwana, Umwuka wera, ati hanyereke, ukahabura. Ati hari Imana gusa imwe, isezerano rya kera. Mu isezerano rishya hari Imana imwe, aho bavugaga hose umuremyi, Uwiteka niwe nani muremyi. Muri Zaburi, muri Mimigani, hehe. Mu isezerano rishya nta hantu babisanga, baravuga ko Yesu niwe muremyi. Aho bavuga bati Imana ni umukiza, umucunguzi, muri Zaburi na hehe hose. Mu isezerano rishya bavuga ati ni Yesu umukiza, umucunguzi. Bityo. Imana ni imwe. Imana ni imwe. N'intumwa za Yesu n'abizera igihe batari bakiri Umwuka wera, barashidikanya batari ko watwereka Data wa twese. Ariko bamaze kwizera, bamaze kubona Umwuka wera, mwumve Petero ibintu yavuze ahangaha, rwandiko rwa kabiri rwa Petero, amaze kubona Umwuka wera nyuma ya Pentecote. Petero igice cya 1 Simoni Petero imbata Yesu Kristo n'intumwa ye, ndabandikiye mwebwe abagabanye kwizera kw'igiciro gihwanye n'ukwacu, muguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo, ariwe Mana yacu n'umukiza, ariwe Mana yacu n'umukiza. Wani Petero
amaze kubona umwuka wera, ariko mbere ashidikanya yazambwira ati kandi ati ijoro mbere ko inkoko ibika aka gatatu uranyihakana, ati njyewe uratececekase atice kurebe mu gihe gito arabikora koko, ariko hanyuma baba ibiharamagara atari we Mana yacu n'umukiza. Yohana nawe Yohana igice cya mbere, Yohana wa mbere igice cya 5 umurongo wa 20 maze kubona umwuka wera. Yohana wa mbere igice cya 5 umurongo wa 20, kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye iy'ukuri, kandi turi muri y'ukuri kuko turi mu mwana wa Yesu Kristo. Iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho kubera umwuka wera. Kadukomeze. Haleluya bana b'Imana. Pasika imbaraga ziduha ubuzima bushya, ari umubiri wacu ari n'iby'umwuka, ariko byose bihera imbere mu by'umwuka, yuko uwo mwuka niwo utegeka amasi y'umubiri. Igika cya 59 kumve icyo umuhanuzi avuga. Si l'esprit qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en vous. Ati niba umwuka wazuye Yesu habite en vous, il vivifie aussi vos corps mortels. Ati imbere yanyu ipfa azayiha mbese imbaraga zo kudapfa. Igihe Yesu azazira, iyo mbi izazuka ibane na Yesu kubwiza n'uwari we n'igisimba. Yesu azasubizaho mbese nane umubiri we. Cette même vie atukubuzima bari muri Yesu, cette même puissance izo mbaraga, nous sommes les bénéficiaires. Ngo turi abantu bazakira mbese umugisha. Il a racheté une semence qui était connue d'avance. Ati Yesu Kristo yaratuguze, ati twari imbuto yarizwe imbere avant la fondation du monde, mbere yuko yisi ibaho. Icya 96. Et pour la première fois, atubwa mbere, ce qui y aura pour l'âge de l'épouse, ati ikintu kizahaba mu gisekuru cy'umugeni. Icyo gisekuru cyacu ngubu turi muri Laodikiya, twasohotse muri Laodikiya, turi mu gace ka nyuma kayo kiteguye gutaha. Laodikiya ni isi, Laodikiya ni amanyanga, Laodikiya ni ibintu bidashobotse, aho abantu bazifuza gusa ikibi. Niyo mpamvu Yesu Kristo aravuga ati uko byari biri mu gihe cya Nowa, Itangiriro 6:6, niko bizamera mu gihe cy'imperuka. Igihe cya Nowa abantu bavuye ku Mana, banga Imana, bakora ibibi gusa. Imana iricuza giti impamvu kindaranye umuntu, ifata icyemezo cyo kurimbura umuntu ku isi. Igihe cya Nowa mu Itangiriro igice cya 6 ugakomeza. L'âge de l'épouse, turi mu gasekuru gato kari muri Laodikiya, turi muri Gosheni mu itegurwa ry'umugeni wa Yesu Kristo. Abana nabo bari mu itegurwa ryo kurimbuka, bihuriza hamwe mu kintu bita impozamadini n'ibindi. Pour amener une résurrection, ati umugambi kugira ngo abantu bazuke, tuve muri Babuloni, faire sortir des ténèbres du système de dénomination, tuve mu mwijima w'amadini, avec ce message. Haleluya. Kudushingiye kuri ubutumwa, ce message disant que la pleine maturité de la parole est revenue de nouveau. Alléluia. La pleine maturité de la parole est revenue de nouveau. Umwuzuro wose w'ijambo uragarutse. Umwuzuro wose w'ijambo uragarutse.
Et la maturité de la parole est revenue de nouveau. Avec sa pleine puissance, n'imbaraga zawo. Haleluya. N'imbaraga zawo. Gakijana na 11 kubandika mwandika ibyo bika ari bika umwuka wera yatuyoboyeho. Puisque il est l'époux ngo Yesu ngo numukwe, l'épouse doit ressusciter aussi. Ati n'umugeni nawe agomba kuzuka. Parce que elle est une partie de lui autour urugingo rwa Yesu Kristo. Elle ne peut pas être rien d'autre que la manifestation de l'accomplissement de toutes les promesses, toutes les révélations qu'on a annoncées sur l'épouse. Ati Yesu Kristo niwe byose bipanga. Ibyavuzwe byose byerekeye umugeni kiyo dusoma ngo mu byahishurije cya 19 umurongo wa 7 wa 8 ngo twishime tunezerwe tuyihimbaze ubukwe bw'umwana w'intama ngo burasohoye. Umugeni ngo yiteguye ahawe umwenda wera ugaragaza imirimo ye iturutse ku mwuka wera. Ntabwo ari imirimo y'abantu ngo inyangamugayo n'ibindi iturutse ku mwuka wera. Kwa amasezerano yose ni Kristo nani yasohoza. Elle est la chair de sa chair. Alléluia. Ngo turi umubiri wa Kristo. Turi nyuma ya Kristo. Os de son os. Ngo turi gufa ya Kristo. Umugeni wa Kristo ni gufa ya Kristo. Vie de sa vie. Ngo turi ubuzima bwa Kristo. Puissance de sa puissance. Imbaraga dufite muri za Kristo. 119. C'est le même esprit qui l'a ressuscité, qui a vivifié le véritable croyant pour la vie éternelle. Ati uwo mwuka wazuye Yesu, ati nuwo mwuka mwizera wese abona wagire ubugingo bw'iteka. Haleluya. Wagire ubugingo bw'iteka. Le même esprit qui l'a ressuscité, qui a vivifié le véritable croyant pour la vie éternelle. Ati nuwo mwuka utuma umwizera nyakuri agira ubugingo bw'iteka. Haleluya. Ngaha 55. Vivifier c'est quoi? Ati kugira mbese ubuzima niki, c'est rendre la vie. No gusubiza mbese ubugingo. L'esprit qui autrefois aimait boire. Ati wa mwuka wari ukurimo watumaga ukunda iby'inzoga ukanywa inzoga, aimait sortir ugasohoka igihe cyose, commettre adultère, ubuhehesi, ubusambanyi et toutes ces choses. Il est vivifié. Et ati ubonye mbese ubuzima bushya, de toutes ces choses sont mortes. Ibyo bintu byose bigapfa muri wowe. Vous êtes ressuscité. Et il vivifie votre corps mortel. Ati ibyo bintu byose byakuvuyemo. Ibiki ibyaha n'ibisa n'ibyaha n'imizi y'ibyaha byakuvuyemo. Wabaye ubuturo umwuka wera kuko tubisoma mu abakorinto ba mbere igice cya 3 umurongo wa 16 n'abakorinto ba mbere igice cya 6 umurongo wa 19 ngo ntimuzi ko turi ubuturo bw'umwuka wera wavuye ku Mana. Ntimuzi ko turi ubuturo bw'umwuka wera wavuye ku Mana. Mwandike iyo mirongo ngona kuyivuga. Abakorinto ba mbere igice cya 3 umurongo wa 16, abakorinto ba mbere igice cya 6 umurongo wa 19. Abisubiyemo kabiri. Mbese ntimuzi ko turi ubuturo bw'umwuka wera wavuye ku Mana. Haleluya. Twihangane tugiye gusoza. Ikakijana 97. 97.
Vous êtes ressuscité. Vous êtes ressuscité car vous recevez le Saint-Esprit en vous. Point. Ngo murazutse. Muzutse ryari? Muzutse mwaki umwuka wera muri mwe. Haleluya. Naho mbere umuntu aba agishakisha umwuka wera atari intambwe asenga apfukama atabaza Imana. Imana mbatura. Batura mu byaha Mana. Fasha Mana, fasha Mana. Imana ni Imana. Iyo ubonye umutima wawe niba ufite ikintu cyakubase uri mbata koko yacyo. Anabwo ati ariko uriya muhungu wanjye kamutabare. Ntacyo atakoze. Uriya mukobwa wanjye kamutabare. Umwuka wera kugira ngo ba imizi y'icyo cyane ibintu byose ukabihurwa. Bye bye. Tubisoma ahantu habiri les images de Christ aho akohereza umwuka wera ugifite ibyaha muri wowe byakubasi uko Imana ireba impamvu n'intego yawe gushaka gakiza. Ahantu tubisoma pourquoi beaucoup de chrétiens n'arrivent-ils pas à mener une bonne vie chrétienne. Ati impamvu k'abantu bita abakristo bagorwa no kugira ubuzima bwa Kristo. Abivuga ahantu habiri les images de Christ, amashusho ya Kristo. Uko Imana irakureba n'Imana y'Umwami Yesu Kristo. Agasanga wirwanirira ariko ikintu cyarakubase pe. Ikaguha umwuka wera ba out. Out niki hanze n'imizi yacyo ugahurwa. Ariko umuntu agomba kwirwanirira ngo abe umwera. Ibaye uwera niho Imana guhumuka wayo. Urwana nabyo. We nuko nguko. Mwanzo gutanga intumwa za Yesu ati une fois qu'ils ont reçu le Saint-Esprit, c'était le jour de la Pentecôte. Ils sont complètement changés. Ati umunsi baki umwuka wera ku munsi wa Pentecôte. Babaye ibiremwa bishya. Babaye ibiremwa bishya. Alléluia. 241 igika cya 241. Jésus, l'Esprit l'a quitté dans le jardin de Gethsemane. L'Esprit de Dieu l'a quitté dans le jardin de Gethsemane. Reka tubimenye neza. Ndetse nari kumusaraba arabyivugira. Reka tuhasome. Ariko ngaha ni muri Matayo 26 mu busitani bwa Gethsemane ajya gusenga umufashe niho umwuka w'Imana yamuvuyemo. Asubira kuba Yesu. Agira ubwoba. Azana icyuma. Agira ubwoba areba ibiri imbere ye. Ariko noneho agiye gutanga mu ukuntu yavuze. Turi kubisoma muri Matayo 27 umurongo wa mirongo 45 urupfu rwa Yesu. Reka mbasomere Matayo 27 umurongo wa 45 na 46. Uhereye ku isaha ya gatandatu haba ubwira kabiri n'umwijima mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya 9. Maze ku isaha ya 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati Eli Eli lama sabakitani. Eli Eli lama sabakitani. Bisobanurwa ngo mana yanjye niki kikundekesheje. L'Esprit l'a quitté dans le jardin de Gethsemane. Il fallait qu'il meure comme un homme. Ngo afe umuntu abe igitambo, l'agneau de Dieu, intama y'Imana, l'agneau de Dieu qui ôtait le péché du monde. Et souvenez-vous, mes amis, Dieu avait oint cette chair. Atimana size mbese umubiri nuko mbese buturamo ariko muri Gethsemane mbese gusohokamo babigitambo.
twumva kandi gakurikiye keza cyane gafatanye 245. Voyez-vous, ati mbese murareba, Jésus a pris la place de son épouse. Yesu yafashe umwanya umudamu we, umugeni we. Il est devenu péché, ahinduka icyaha, pour qu'elle puisse être sainte, ngo mbese uwo mugeni afate umwanya we. Nko kubisikana. Yesu Kristo ngafate umwanya wacu, afate icyaha, adupfira ku musaraba, abazamwizera bahinduke abera. Alléluia. Il a subi votre, il est devenu vous, ngo ahindutse twebwe. Il a subi votre châtiment à vous, ngo yahawe mu gihano cyacu, pour que vous puissiez prendre sa place à lui, ngo dufate umwanya we. Il a pris votre place, twaraguranye, afata umwanya wacu nk'abanyabyaha, ngo twebwe dufate umwanya we, pour que vous puissiez prendre sa place, ngo dufate umwanya we. Quel amour, mbega urukundo, quelle communion, mbega ubusabane. Comment pouvons-nous renier cela? Twabihakana dute? Comment pouvons-nous faire autre chose que l'aimer? Ati ni iki twakora atari kumukunda gusa? Wafashe umwanya wacu ngo dupfire ku musaraba, ngo dukize ibyaha, ngo ducungure, natwe dufate umwanya we wo kuba umukiranutsi 100%. Haleluya. Igika cya nyuma 293 b 293 b. La trompette de Dieu sonnera. Ati impanda y'Imana izavuga. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Abapfuye bapfiriye muri Yesu Kristo bazazuka mbere yacu, bacu bande abazima. Et nous les vivants qui seront restés, atwebwe abazima, nous serons tous enlevés avec eux à la rencontre du Seigneur dans les airs. Twese tuzumva misi yo mpanda dusanganire umwami wacu Yesu Kristo mu kirere. Yesu Kristo yavuye ku ntebe y'imbabazi zarangiye. Tubisoma mu byahishuwe igice cya 8 murongo wa mbere. Mu ijuru haba ituze y'iminota 30, igice cy'isaha, haba ituze, babuze uwo kuramya, habituze. Atwambike imibiri y'ubwiza, twumve la puissance vivifiante, atizo mbaraga zihindura zitanga ubuzima. Sur nous les vivants, kuri twebwe kanya gato nko guhumbya, ziduhindure, zitwambike umubiri w'ubwiza. La puissance vivifiante sur les morts, kubapfuye bapfira muri Yesu Kristo, ibazure, ibambike umubiri w'ubwiza, niko twese tuzamukane na Yesu Kristo, adukorera umunsi mukuru imyaka 3 n'igice, kufite gihe tubane nawe iteka ryose. Haleluya. Bene data bashiki banje, twumvise yuko Pasika ntabwo ari umukino. Pasika ni ikintu cyagaragaje yuko Yesu Kristo byavuze yuko azatanga ubuzima bwe akabugarura nyuma y'imisi 3, byabaye ukuri. Nta wundi ku isi wakoze igikorwa nk'icyo ngicyo, nta n'uwundi uzagikora. Abigereranya na Yesu Kristo no kubasengera ku Mana, abigereranya ngo bashinga amadini nabo bayobora abantu kugakiza no kubasengera ku Mana, bicishe bugufi, bumve icyo Yesu Kristo avuga, bamukurikire. Yuko Pasika ari ukwakiriza mbaraga uwo mwuka wera w'Imana wazuye umubiri wa Kristo, ukawusubiramo. Ari uwo
izo mbaraga arizo natwe zidukura muri Babuloni. Babuloni ni iki? N'akavuyo k'iy'isi n'amadini n'ibyaha n'imvange bibi gusa y'ubwami bwa Satani igiye kurimbuka, kuko tubisoma mu Byahishuwe igice cya 18 ngo Babuloni irarimbutse, Babuloni irarimbutse. Mu gice cya 19 abo mu ijuru bishimira irimbuka rya Babuloni, abo mu ijuru bishimira irimbuka rya Babuloni. Babuloni irarimbutse, irarimbutse. Gice cya 18 Byahishuwe. Ngo bwoko bwanjye musohoke muri Babuloni, mwe gufatanya ku byaha byawo, mwe kuzafatanya ku byago byawo. Ari ibyaha n'ibyago bigiye kuza ngo biri muri Babuloni. Pasika rero kuri twebwe ni ikintu cy'agaciro cyane, no kwakira ukuntu Yesu Kristo yadupfiriye ku musaraba ngo ajye mu mwanya wacu, ngo natwe tujye mu mwanya we, abazamwizera tube abakiranutsi, aduhe izo mbaraga z'Imana zari muri we ngo tubane nawe iteka. Pasika y'amadini ni iminsi mikuru, ni imyambaro, ni ukugenda kwa kundi ingofero ndende n'ibindi byose, imihango bakora n'ibindi bindi. Ibyo byose nta gaciro, nta n'ahantu wabisoma mu ijambo ry'Imana, nta n'ahantu wabisoma mu ijambo ry'Imana. Icyo twakora ni ukubasengera Umwami Yesu Kristo abahishurire inzira y'ukuri y'ubugingo buzabana iteka nawe. Haleluya. Ngiye Pasika y'amadini. Pasika yacu twumvise ibintu ibi bibiri, ko ari guhabwa imbaraga z'Umwuka Wera ngo tuve muri Babuloni tujye mu bwami bw'Imana. Ari guhabwa Umwuka Wera, ngo Umwuka Wera atubere ikimenyetso cy'agakiza, atubere umugide kuri iyi si, umuyobozi mu ijambo ry'Imana, umwigisha mu ijambo ry'Imana. Umwigisha wacu ni Umwuka Wera. Umwuka Wera adutegure kuba umugeni udafite ikizinga, udafite umunkanyari, uzabana iteka n'Umwami Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha mwese. Imana ibaha umugisha.